Yazindutse iya rubika. Uyu mugani baca bagira ngo yazindutse iya rubika, bawuca iyo babonye cyangwa bumvise umuntu wazindukiye aho bakenga. Nibwo babaza bati ese kuki runaka yazindutse iya rubika? Wakomotse kuri Rubika murumuna wa Mashira ya Nkuba ya Sabugabo Umubanda. Ni mu myaka isaga 1400. Kuzinduka iya rubika rero si ukuzinduka mu nkoko za mbere, ahubwo ni ukuzindukira aho bakenga. Umuntu ashobora kubonera ibyago nk'ibyo Rubika yaboneye mu nzira yazindutse. Uwo mugabo yabayeho ku ngoma ya Mibambwe Sekarongoro, yari Umubanda, atuye i Kigina cya Ndiza, akaba na mwene wabo wa Mashira. Ubwo yari murumuna we, kandi bari abahanga bo kuragura, hamwe na mwishywa wabo Munyanya. Ubwo Mashira yari afite ingo eshatu, urwo ku Ndiza n'urw'icyubi cya Rutobwe muri Rukomo, n'urwo ku Kivumu cya Nyanza i Nyabisindu. Nuko Mashira abonye Rubika na Munyanya ari abahanga mu guhanura, abategeka ko bajya bakuranwa kuza kumufasha, kuko yasangwaga n'abantu benshi bamuhanuza, kuko kandi yakundaga guhanura nijoro akangutse. Uwo mwene se wabo Rubika nawe yakundaga kuzinduka kugira ngo bafatanye guhanura mu gicuku rubanda bicuye. Igihe cye cyageze akaba ari we uza akangura Mashira. Mwishywa wabo Munyanya akajya abibona mu mutwe w'ubuhanuzi, agasanga nyirarume Rubika azagirira ibyago mu nzira. Bigeze aho aramwihererana ati mubyeyi, ndagusaba ko utazajya uzinduka ujya kwa Mashira, ahubwo ku gihe cyawe ujye urarayo kandi urebe ko utahabura uburyamo cyangwa ikigutunga. Rubika aramureba aramusuzugura, aramubaza ati harya ubuhanuzi ukangisha ni ubuturuka kuri nyoko? Ubwo Rubika yavugaga mushiki we, nyina wa Munyanya. Munyanya aramwihorera yanga kubwira nyirarume nabi. Barazibukira barataha. Bombi bamaze kugenda, Rubika ntiyemera kumvira mwishywa we, akomeza ya ngeso ye yo kuzindukira kwa Mashira. Bukeye mwishywa we yongera kumubaza, ahengera Rubika ari kumwe na Mashira. Arabegera ati babyeyi, hari icyo nshaka kubabwira. Araterura ati rero Mashira, nabwiye Rubika ngo areke ingeso ye yo kuzinduka aza iwawe, ngira ngo atazabonera ibyago mu nzira, ariko aranga aransuzugura, kandi narabibonye azabizira. Mashira abaza Munyanya ati mbese ibyago ubona azagirira mu nzira ijya iwanjye ni nk'ibihe? Munyanya ati natihana kuza kubyutsa ijoro ryose azabonera ibyago mu nzira, kandi azaba iciro ry'imigani imwokame mu Rwanda atakinariho. Mashira na Rubika baramuseka bati ese ihanura ry'abakobwa ryaturutse he? Ubwo bavugaga mushiki wabo nyina wa Munyanya. Ngo haceho iminsi Mashira ava icyubi ajya mu rugo rwe rwo ku Kivumu cya Nyanza. Agezeyo ahasanga abaje kumuhanuza batagira ingano. Niko gutumira Rubika ngo aze gufata igihe abone uko amufasha guhanura. Rubika araza yitaba Mashira barahanura, ariko agacumbika mu ruhango rwa Mutakara na Nyamagana. Akajya avayo mu ijoro akabyutsa Mashira bagahanura. Bwacya agasubira ku kiraro cye mu ruhango. Umunsi umwe ahageze asanga yagemuriwe. Aha abagaragu be inzoga baranywa barasinda. Bagiye kuryama abategeka ko baza kumuzindura. Bamaze kuryama Rubika akangukira hejuru by'akamenyero ke. Ahamagaye abagaragu ntihagira uwitaba umugono uvuga. Ubwo hakaba ku kwezi, akeka ko yakererewe, agenda yiruka, abagaragu bagisinziriye ntibamenya ko yagiye. Yiruka amayange yose akeka ko ari mu museke, kuko yari yashutswe n'ukwezi. Ngo agere mu butansinda bwa Kigoma na Muyange, ahura na Bihehe na Rutare yazo izishoreye. Ziramufata ziratanyaguza ziragabagabana. Ubuhanuzi bwa Munyanya bwuzura butyo. Abagaragu ba Rubika bakangutse basanga yandurutse kare, bashyira nzira baramukurikira. Bageze kwa Mashira baramubura. Bamubajije Mashira arabahakanira. Ubwo Munyanya akaba ahari akubita agatwenge ati wowe Mashira, uko ureba ibisimba ntibyamuriye. Mashira ariyumvira mu buhanuzi bwe ati murumuna wanjye Rubika yapfuye koko. Ubwo buba ubwa kabiri Munyanya arusha Mashira guhanura, kuko mbere yari yarahanuye ibya Nkande. Nuko ubuhanuzi bwa Munyanya bwogera butyo. Rubika koko ahinduka iciro ry'imigani. Baba bumvise umuntu wazindukiye aho bakenga bati: "Ese ni kuki yazindutse iya Rubika?" Ubwo baba bazirikana inzira Rubika yaciyemo akabona amakuba agapfa. Kuzinduka iya Rubika ni ukuzinduka aho bakenga, cyangwa aho umuntu ashobora guhura n'amakuba. Ngayo nguko iya Rubika icyo bisobanuye. Kuzinduka iya Rubika. Mugire Imana murakarama.